murabibona ukuntu biba bimeze, ugahita ufata ibyo kurya byawe ugatangira ukabyarura. Murabibona yuko rwose fish fillet cyangwa se ifi ya fillet tubahikaze bakunze umurimbo TV, tubahikaze mu gikoni turimo guteka uko mubibona. Tubahayikaze uko bisanzwe gahunda yacu ni uguteka, ni ugukora ibintu bitandukanye kugira ngo twiteze imbere kandi turimbe ahantu hose, turye neza, tumenye no gutegura neza ibintu byacu dufatanyije. Hanyuma rero abantu usanga bagenda bagira ibibazo byo kumenya uburyo bategura ibintu bimwe na bimwe, ugasanga abantu bishyiramo ko ibintu bimwe na bimwe kubera ko bigoye bazajya babirya mu mahoteli cyangwa se ari iby'abakire, kandi mu by'ukuri atari ko kuri, ari ibintu buri wese ashobora kuba yakwitegurira. Niyo mpamvu rero nk'Umurimbo TV twafashe iya mbere kugira ngo tujye tubafasha, dufatanye kwerekana uburyo ubuzima bwose waba urimo ushobora guteka. Igihe cyose wabonye icyo uteka ushobora guteka, ugateka neza kandi mu buryo bworoheje. Hanyuma twagiye tubona byinshi bitandukanye, tukabiteka mu buryo butandukanye. Uyu munsi murabona ko dufite, tugiye guteka iyi fi yitwa fillet, fish fillet cyangwa se iyi fi ibaze. Abantu benshi usanga biharishyizemo ko ni ifi ushobora kurya wagiye muri resitora, ushobora kurya wagiye muri hoteli, ariko uburyo bwo kuyiteka mu rugo abantu babuzi ni bakeya. Nabahitiyemo rero uburyo bumwe bworoheje ushobora gukoresha uteka iyi fish fillet yawe. Nk'uko mubibona turayitangira hano, uri umuntu ukunda uturongo nkanjye, turongo tudafite ikintu dutwaye, ndatangira nshyiramo kasimbambiri gakeya. Buriya simbambiri usibye no kongera uburyohe mu bintu, ariko nabwo ibaye nyinshi birabiha. Kimwe nk'ibirungo byose cyangwa se kimwe n'ibindi bintu byose, iyo ibintu birenze biba bibi. Kasimbambiri gakeya kaba gahagije, agashyiramo kugira ngo kanahindure ikureri nk'uko mubibona, cyangwa se irangi cyangwa uburyo ibintu bisa. Hanyuma ndafata ka black pepper gakeya nako ntonyangirizemo, ndebye ko ari ugutonyangirizamo gakeya. Okay, aka kaba kahagije. Hanyuma nindangiza nshyiremo n'akunyu gakeya muri ya fillet yacu, kuko ifata umunyu cyane, biba bisaba ushyiremo gake kuko ibintu byose iyo bibaye byinshi nk'uko nababwiye biba bibi. Ndangije ndavanga, ukavanga gutya. Ibi birungo utabikunda nabwo wabyihorera rwose nta kibazo, gusa burya icyo bita ikirungo niyo mpamvu nyine cyitwa ikirungo, ikintu kiba kigomba kuryoshya ibyo kurya. Hanyuma reka twongeremo n'akatungurusumu gakeya nako tuvange muri iyi fillet yacu. Bivanga neza, ukabivanga cyane, hanyuma reka buriya ifarini ifite akamaro kenshi, reka tunyanyagizemo n'agafarini gakeya. Bituma ibintu bifata neza ireme, noneho kandi bikanashya neza bidashiririye. Mwabibonye, nta bintu bikomeye, nta bintu bindi byo mu birenze tuba twakoze ngo dushyiremo. Oya, ni ibintu byoroheje buri wese yabona kandi mu buryo bworoshye. Tudatinze duhita tunyarukira mu gikoni, ubu rwose ntabwo ari ibintu bigora cyane. Warangize rero amavuta amaze gushya neza, kwa kundi utarindira ngo ashye ashirire, ugahita ushyiramo za fillet zawe.
kora ko ziba zari zifite ubukonje ntabwo habura ku zita zisa nk'aho amavuta nyine ziyaganjije kubera ubukonje zafi zari zifite kubera ziba zageze muri frigo hanyuma tugategereza nyine buhoro tukaza kugenda tugaragura zimaze kugenda zifata akarangi icyo gihe rwose n'umuriro mwinshi urawihorera iyo ziyitangira ariko nanone utari mwinshi cyane naho mukanya bakunzi bacu rero ngira ngo murabibona za fish fillet zacu cyangwa se ifi zacu zibaze nk'uko mwabibonye tuzitangira kubera yuko njye nihutaga mbabwira ikindi kintu nihutaga mbikora nihuta ariko ubundi urabanza ukanayanika ukayishyira nko ku gaplato cyangwa se akandi kantu ushobora kuzishyiraho zikumuka hanyuma ukabona kuzikaranga rero njyewe nazikaranze nihuta kubera umwanya wari mutoya hanyuma ndazireka nyine zimara umwanya murabibona ndumva ndi bushyetu ntabwo biba ari ibintu byoroshye njye rero nkunda kudukata duto duto cyane gutya kubera yuko usibye ko harimo naho twagiye twivungagura kubera ko iba yahiye neza ariko urayiteka ikamera gutya mubibona nyine ikagenda yuma ikumuka neza igafata akarange rimwe na rimwe igacika gutya ariko nabyo nta kintu biba bitwaye ikintu ukora gusa wirinda kubigiramo uruhare usanga hari nk'abantu ashyiraho ifi yarangiza agatangira kuyihindura yihindagura itarafata irangi ntabwo biba ari byiza nzabere ku buryo hari abantu amafi ajya abera ikibazo nk'ari amafi manini ugasanga umuntu yatetse ifi ariko aho kugira ngo ifi ze yose ugasanga yaje ari ifu amafi ari ukwayo ntabwo biba ari byo nyuma rero y'ibi bintu nk'uko mubibona burya imboga ni ingirakamaro uhita ufata tuno tuntu ukadushyiramo iyo ushaka kubiteka nka gutya ukadushyiramo ifi zacu mwabibonye ko zamaze gushya zigeze aho kuba wasarura abantu mujye mukurikirana ibintu neza ni ukuri birambabaza nk'iyo numvise umuntu ibintu byose nabisobanuye nkavuga igitunguru nkavuga urusenda nkavuga umunyu ariko umuntu akajya asubira inyuma akambaza ngo hanyuma se ngo ko nta bitunguru washyize kubera iki kubera yuko umuntu yarebye videwo wenda amamega aba ari makeya ntabwo mbizi umuntu ari kwirukansa videwo agenda asimbutsa hanyuma nyuma ugasanga ibintu ari kubibaza kandi mwabisobanuye neza shyiramo tuno tuboga mu gihe ubishaka mu gihe ukunda imboga mu gihe uzi akamaro k'imboga ukagenda nazo uvanga muri ya mafi yawe ukazireka ukaziha akanya katari kanini ariko burya ukaziha akanya buri kintu cyose uri guteka kiba gikeneye umwanya kugira ngo gishye neza nyuma y'iminota nk'itatu murabibona ukuntu biba bimeze ugahita ufata ibyo kurya byawe ugatangira ukabyarura neza kabisa amavuta yose agashiramo bakunze bacu rero ngira ngo reka tubareke naho ubutaha murabibona yuko rwose fish fillet cyangwa se ifi ya fillet ntimubone gutya mba natetse dukeya ni uburyo bwo kwiga ni uburyo bwo kwigishanya kugira ngo nyine abantu babone ko ibintu bikorwa kandi mu buryo bworoshye mujye mutegura neza ahangaha uyirangije ushobora gushyiramo inyanya ushobora gushyiramo ibitunguru
salade yose wumva waba ushaka gukoresha ushobora gushyiramo kokombure noneho warangiza izi bikaba ari ibintu byiza wenda ubutaha tuzagenda tubirebera hamwe n'abatabisobanukiwe ariko wabibonye ushobora kubikora no muri ubu buryo kandi ukaryohereza umuryango wawe ukaryohereza inshuti zawe mu bantu bakugana cyangwa se abo utegurira babakiriya abantu bari mu restaurant ndeka mbasezere tuzasubira ubutaha ku Murimbo TV bye bye mani barinde